Sacha. Nkabongera duhereza Imana yacu cyubahiro abantu bakiri iteraniro baje gusenga Imana bongere bahereze Yesu wacu cyubahiro Mukawera ramanuka batangira kubona Imana Mukawera ramanuka batangira kubona Imana Aye Mukawera ramanuka batangira kubona Imana Mukawera ramanuka Harabantu hano bagiye guhindurirwa amateka isi kibireba mu izina rya Yesu niko mwuka w'Imana avuze harabantu hano bagiye kubona ukuboko kw'Imana harabantu bagiye kwishurirwa amadeni muri rino teraniro asita befomera siredoro harabantu hano muri rino teraniro bazanye indwara zigiye gukira ndimo ndabona marayika w'Imana atembera muri rino teraniro Yo mwuka w'Imana manutse mu iteraniro abadayimoni barabimenya bagahunga yo mwuka w'Imana manutse mu iteraniro isi y'umwisha imenya ko yatewe zamura rero ya dutera isi y'umwisha harabantu bagiye kwakira amafaranga mu buryo bw'umwuka niko mwuka ari kuvuga jimera de safari gare de nome pela safari de la cosere de nome bimera costite de safari gare de nome bwira mugenzi wawe ngo isaha niyo kubohoka burangiza umubwira ngo numara kufomera merate de semera costase chembre de safari gare de nome mira costire de safari gare imbaraga z'umwuka wera zimanuke muri noteraniro umwuka w'Imana manuke mu ntumwa n'abahanuzi ishuru rimanuke rize muri noteraniro indwara zikire mu izina rya Yesu nyabinge zive muri rino teraniro ubwami bwa satani buhunge turimo dusenga jambo ry'Imana ryaramyenga bitorero barasenze ubwo Petero yarari mu nzu y'imbohe nje kukubwira ngo inzu y'imbohe satani yagushizemo iyo nzu ugomba kuyivamo ndimo ndatanga itangazo ugombe guhaguruka hari inzu satani yagushizemo ariko muri aya materaniro iyo nzu urayivamo tugeze muri cya saa ya saa cyenda ngikirema cyaguze ku irembo ry'urusengero bitaryiza hari uburema bugomba kukuvaho wazamurira haleluya hari iminyururu igomba kukurekura mu izina rya Yesu hari ubuzima bugomba guhinduka wicaye muri noteraniro hari amaboko yakumenyereye agomba kumenya ko uyu munsi wateranye isi y'umwijima igomba kumenya ko waje gushaka Imana turi imbere y'Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja ndakubwiye ngo uyu munsi wa none hari ikintu Imana igomba kurema ku buzima bwawe wa mubyeyi wateranye uyu munsi wa none umutware wawe Imana iramugeraho hari ikintu witeka Imana ari buze gukora ndatangaza itangazo rivuga ngo amarira wararagurira ayo marira agiye gushira uzamurira Imana yacu yereza icyubahiro niba nta sharufi turi muri noteraniro nabona imbaraga z'Imana
zizenguruka rino teraniro abantu bagiye gushima imana abantu baje arabashomeri hano muri no teraniro imana igiye gutanga akazi tuzamura amaboko yacu bime ma forza la ferrare della mercosi Vimera di nome la casimere de nome ashimere de sarogari ari tre anti cose mari de farigaria e la siro mari candelasi wi ninone si e tango masaina mole zamurira haleluya imwe nacho bitwaye fuga imbaraga z'abadayimoni zifata ubusa fuga imbaraga z'abadayimoni zifata ubusa tugiye gutera eshatu twizeye imana tubwira imana ijye mu rugo rwacu aho twasize ibibazo imana igerayo tugiye guhaburetse tugiye gutera haleluya eshatu zo gufungura amarembo abarozi bari barafunze tugiye gutera haleluya eshatu zo kuzana abatware mu nzu y'imana mujye muzana gusenga tugiye gufata ikirara mu buryo bw'umwuka duhagarika ubwami bwa satani ndetse n'abadayimoni tubuze mu yandi magambo tugiye gutuma imbaraga z'imana mu bana bari mu rugo aba bagabo batashoboka imana igiye gukora igitangaza izi haleluya eshatu uzitera wizeye imbaraga zima ndabona hari ubutabazi buri bumanuka ku buzima bwawe bino bintu birakora berasiro verari garideje ibi bintu birakora tugiye kuzamura haleluya eshatu uzitume ku kibazo ufite uzitume kuri riya deni uzitume muri ziriya ntambara uriya mugabo uvuga ko atazagutunga umutume imbaraga zima tugiye gutera haleluya zitatu twizeye amavuta y'ima turi muri rino teraniro hari ikintu witeka imana agomba gukora rimwe kabiri gatatu Hero. Ah, rasile robera, sile robera. Muri rino teraniro imana ikuyemo impfu munani. Ni kumwuka w'imana avuze. Shita bezala robaria. Rio meste costanse. Nta gusenya biri ku buzima bwawe. Nzanye itangazo rivuga ngo wubake mu izina rya Yesu. Shibe da zorebe fo. Amafaranga mu izina rya Yesu yakire. Kuko marayika w'imana aje gutabara ubuzima bwawe. Ezabe doze time fo. Zile bestute. Tugirira Yesu wacu gutya mekosta varigari atasemari shire varigari denomerasi aferide desaro varigari denomera ijambo ryarambyenga abazi imana yabo bazakomera Yesu nashimwe cyane abazi imana yabo bazagira bate bazakomera ngo nibamara gukomera bakora iki ibyo gukiranuka reka nkubwire urakomeye kandi uzanakomera kuko nta bushobozi umurozi afite bwo kukurwanya ngo agushobore nzanye itangazo rivuga ngo imana ikomeje ubuzima bwawe inkike zawe ntanga abadayimoni bazongera kuzitera ubwoba ntanga uzongera guterwa mu nzozi nzanye ijambo rikubwira ngo nuhumure Yesu amanuye imbaraga muri no teraniro zigomba gutinyisha abarozi bagatinya bakamenya yuko wasenze imana Tesiba ya foze mareba imani manu imbaraga muri noteraniro zigomba gutuma umwanzi wawe abimenya ko wasenze akamenya kuri umwana w'Imana ishobora byose jambo ry'Imana niko ryavuze umugaragu w'Imana bitakuro muri Yesaya 45 ijambo ryavuze ngo kuko bitakuro ngo kure yari umugabo udakorwaho icyatuma gakuru wadakorwaho niki ngo yari yaramaze gusukwa amavuta amavuta Imana yasutse ku buzima bwawe agiye gutuma abarozi batatana azabesi kotaya amavuta Imana imanuye mu mibereho yawe agiye gutuma isi y'umwijima igutinya imenya yuko ari ubutabazi bw'imana ngo kure amaze gusukwa amavuta habaye iki wangirira gutya abantu bari muri noteraniro bahari bumva baririmo barambura amaboko yaho igihe
kirageze kugira ngo uhanurire ubuzima bwawe nurangiza ububwire kuzakomera ububwire kuri umuntu udasanzwe ububwire kuri umuntu w'agaciro kabiri igihe duhagaze mu ni igihe cyo kugira gute cyo gushira amanga twarangiza tukagira gute tugakomera ubundi mureke mbabwire bwoko bw'Imana mu gihe kibikomeye nibiteye ubwoba niho Imana ihagararana nawe ntanga Imana ijye guta mu bikomeye ahubwo ihagararana nawe ikagera gute ikagukomeza ndashaka kwatura ubujambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo Imana igukomeze muri izo ntambara uhagazemo ejo uzaza gushima Imana uvuga ko ari cyo Uwiteka Imana yagize gute yakoze ku buzima bwawe intambara zose ahaguruka ariko Uwiteka ari hejuru y'intambara kugira ngo aziturishe ku buzima bwawe narindimo mbabwira ngo ijambo kuro yabwiwe haleluya ubwo yakiraga ubuhanuzi arimo arahanurirwa na Yesaya yaramubwiye ngo yewe kuro mfashe ukuboko ngo nkwimikishe amavuta yanjye Imana iramubwiye ngo ngufashe ukuboko ndagukomeza iramubwiye ngo izambo ujye imbere hataringaniza izagira gute izaharinganiza iramubwira ngo kandi inzugi z'imiringa ngo izazimenagura ngo n'ibihindizo by'ibyuma izabicamo kabiri hari ibihindizo by'ibyuma urimo urarwana nabyo ariko umwuka w'Imana bicamo kabiri muri noteraniro hari intambara uhagazemo muri ino minsi Imana yo mwishyura imanuke kuzirwana ayo ni amagambo kuro yabwiwe ubwo umwuka w'Imana yari akivugana nawe yaravuze ngo niwe bita kuro kicije amavuta bamufashe ukuboko ndamukomeje ngo murwaniriye amahanga ari imbere ye Imana iramubwira ngo izamujya imbere hataringaniye igire gute haringanize ngo inzugi z'imiringa igire gute zimenagure hari inzugi zigomba kumenagurika turi muri ino teraniro turimo dusenga hari inzugi zigomba kumenagurika inzugi z'uburwayi zikamenagurika kino gihande musamure haleluya ubonye akazi kesi kandi ugiye gushima Imana Imana iguhagurukije ku ntebe y'ubushomeri tambuka ngo ubuhanuzi fimera soti de valero se maria Imana iguhaye akazi keza Imana ikuye ubuzima bw'ubushomeri ni ko umwuka w'Imana avuze kandi reka nkubwire mu bantu Imana igiye kugirira neza igafungura inzira hanze y'igihugu nawe Imana irazifunguye ni ko umwuka w'Imana avuze fimera soti de force maledero la fime constance umutwe wawe uzukunda kukurya kamugufata mu buryo bw'imbaraga z'abadayimoni Imana ikweye igitambo bari baratanze ijuru ry'amahorera gutabaye wakire kwitwara mu izina rya Yesu nzamurire harero ya muri noteraniro pira sodera sikere denoma niba nashe ruzamure haleluya turi imbere y'Imana ishobora byose yarabye ijuru ndetse n'isi n'inyasha Imana yambwiye ngo igukuye kuri sometimes usanga abantu rimwe na rimwe bama bavuga ngo ni ugutwika dushaka gutwika twatwikira ikigali kuko ikigali niho tuza tuhavugira bino bintu mbabwira birakora Pahuro yabwiye Abefeso 5:16 usome bibiliya arababwira ngo ikigeretse kuri ibyo batware kwizera nk'ingabo ngo ariko kuzabashoboza kuzima imyambi ya wa mubi yaka nk'umuriro reka nkubwire nurangara uracyura intambara ariko nuba amaso uracyura gutabarwa n'Imana muri iri teraniro iryo ni itangazo nkubwire ibi bintu ndimo ndababwira birakora bino bintu ndimo ndababwira bijya bihindura amateka ibi bintu ndimo ndababwira bijya bituma rukundi sura igira gute isa bino bintu ndimo ndababwira bituma urugamba ruhindura isura umwanzi yaba yari yagusatiriye akavuga ngo nimba ndumva imbaraga ziri kurwanya wakabimenya agahunga ibi bintu bigira bite birakora niyo mpamvu Pawulo yabwiye Abefeso ngo ikigeretse kuri ibyo ngo batware kwizera nk'ingabo ariko kuzabashoboza kuzima imyambi ya wa mubi yaka nk'umuriro tuhereze Imana yacu icyubahiro dukomere Imana yacu mu mashyi menshi cyane zigiye guhamagara abantu bicaye muri noteraniro kandi izo telefone ni z'umugisha ni ko umwuka w'Imana avuze sila besto teze mafo ebizale tosibe yakole hari abantu basanye indwara z'imitwe nimwakire gukira mu izina rya Yesu Kristo beso la deze meto tite deva hari umuntu ufite keredi inzu yiwe iri muri keredi yaje muri noteraniro afite umubabaro afite amarira n'agahinda umwuka w'Imana yambwiye ngo iyo nzu ntabwo bazigera bayiteza keredi uzamure haleluya kuko ari cyo Uwiteka Imana nagize gute akoze wazamura haleluya watera wazamura haleluya muri noteraniro muzamure haleluya mureke mbabwire mu ijuru ry'amahoro haba Imana kandi Imana iri mu ijuru ikora ibintu bitandukanye n'ibyo abantu bagize bate bibwira Imana ya Isiraheli yitegereje ingabo z'abanyegiputa ngo zirangize zicikamo igikuba yari izirebye gusa nta kindi yari ikoze Imana ishobora
tegereza ikibazo uhagazemo muri uno munsi warangiza ugasanga imana yagize gute yagikemuye imana yo mwishuru tuwaje gusenga igira ibintu yubaka ku buzima bwawe kandi igira ibindi bintu gira gute yongera gusenya kuburi muri rino teraniro byonyine bibi gitambo kizimwa watanze imbere y'iki imbere y'imana kugira ngo wakire iki wakire umugisha ikindi cyakabiri cyaka kukubwira n'uje usi imbere y'imana uje ubafuri umutima wa woke wirekura imbere y'imana kubera ko umuntu yirekwa imbere y'imana umutima wiwukamene cerima imana igimanura iki igimanura ubutabazi yarangiza ikaza kugira gute ikaza gusubiza narimvuze ngo hano hari umuntu imana igize gute itabaye kandi nukuri wa muntu imana igize gute iramutabaye nta kabuza hano amanutse ubutabazi bw'iki bw'imana buturutse mu ijuru twinjire mu ijambo ry'imana soma itangiriro tavera rida jimeri garitino era zaro garite sheni meritena azimbre de verigerideno me ala sangue la tanse de farie tangiri bice 22 tangiriro ibice 22 turahera ku murongo w'icumi reka dusome ijambo ry'imana Aburahamu agiye gutamba Isaka imana iramubuza icumi ijambo ry'imana ravuze ngo Aburahamu arambura ukuboko yenda wa mushyo ngo asogote umuhungu we 11 marayika w'Uwiteka aramuhamagara ari mu ijuru ati Aburahamu arita batekarame aramubwira ati ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu ntugire icyo umutwara kuko ubumenye yuko wubaha Imana kuko utanyimye umwana wawe w'ikinege 13 Aburahamu yubura amaso arareba abona inyuma ye imfizi y'intama amahembe yayo afashwe mu gihuru Aburahamu aragenda yenda ya ntama ayitambaho igitambo cyonswa mu cyimbo cy'umuhungu we Aburahamu yita aho hantu Yehovieli nkuko bivuga na bugingo n'ubu bati ku musozi w'Uwiteka kizabonwa dukomere ijambo ry'Imana amashyi ijambo ry'Imana twongere turikomere amashyi uyu ni umugabo bita Aburahamu yusomye hano guhera ku murongo wa mbere umutwe w'amagambo usanga aho ijambo rivuga ngo Imana igerageza nde Aburahamu Yesu nashimwe cyane ngo Aburahamu Imana ivugana nawe ngira amubwira ngo nazamuri Isaka agire gute ajye kumutamba duhereze Yesu wacu icyubahiro muri noteraniro Aburahamu ngarangije agira gute yumvira Imana ntango nibujye mu magambo menshi ariko hano ku murongo w'icumi twasomye ijambo ritugaragarije uburyo Aburahamu yabanye n'Imana akumvira Imana akagendana nayo mu gihe kigize gute kigoye kandi gikomeye nivugiye kigoye kandi gikomeye Aburahamu yabonye urubyaro agize gute akuze yari muri 99 kandi Sara yari ageze mu myaka ingahe 90 Imana igerageza Aburahamu ngira amubwira ngo nafate umwana wafite w'iki w'ikinege ngo narangiza muzamura ajye kugira gute ajye kumutambira Uwiteka mbese wowe bimeze bite gereranya uriya mwana wawe w'imfura Imana igusanze akubwira turi inshuti yanjye mwana wanjye turakundana ujya munsi yanjye ukafashwa wumva ubutumwa bwiza kakubwira ngo fate umwana wawe w'imfura umuzamuru ujye kumutamba mbese wabifata gute Aburahamu rero ngo we yumva vugana nawe ngo yafashe umwana waragira gute aramuzamura
umwana ajya kumutambira nde ajya kumutambira uwiteka uwo yari umwana w'ikinege uwo bita Isaka umurongo w'icumi dusomye ngo Aburahamu ngaragenda ngarangije ngafata iki ngafata umwana ngafata n'inkota cyangwa se ngo numushyo ngubwo yari agiye gutera umwana iki inkota ngarangije ngo yumva ijwi rivugira hehe mu bwiza bukomeye cyase mu yandi magambo yumvise ijwi rivugira mu ijuru ngo riramubwira ngo yewe Aburahamu Aburahamu we nguwo mwana agira gute ngo mwihorere ngo kuko menye neza yuko ugira gute unkunda ngubwo utanye imyici umwana wawe ndagira ngo nkubwire ngo mu gihe kibibyoye mu gihe cy'intambara hari igihe Imana ishobora kubirimira kugerageza ikugerageza mu buzima urimo ikakugerageza ku mugabo washatse Imana yakugerageza mu muhamagaro Imana yakugerageza ku musozi utuyemo yakugerageza kuki yakugerageza kuri uriya muturanyi agatunga imbaraga zikurwanya kugira ngo Imana ikurebe Aburahamu nawe niko byagenze gute ngo niko yageragejwe ariko kugeragezwa kwa Aburahamu ahagararana n'Imana agumana n'Imana ndetse Imana ntiyamusiga Aburahamu akomeza kuba hamwe n'Imana akomeza gusenga haleluya Aburahamu gutamba umwana wiwe ngubwo yaragiye kumutamba ijwi ry'Imana riramuhamagara riramubwira ngo Aburahamu uwo mwana mwihorere maze kubibana neza kunyumva maze kubona neza yukunyubaha uwo mwana mwihorere ngubwo Aburahamu yumvaga ijwi rimubwira ngo uwo mwana namwihorere ngo Aburahamu yagiye kureba ngakebutse inyuma ye gatoya ngabona isekurume y'intama ngo yari iri mu gihuru ngabona amahembe yayo ngo arangije kubara k'uwo mwana ngo yamafate ya sekurume y'intama ngayishyira kuki ku gicaniro ijambo riravuze ngo niko bimeze na bugingo n'ubu ngo biracyavugwa ngo ku musozi wa Eziyeli ngo igitambo kizagira gute kizabonwa nzamurira haleluya kuko igitambo kigomba kuboneka ushobora kuba udafite igitambo gikwiriye ushobora kubona yuko nta gitambo wabona ushobora kubona yuko bigoye ariko Uwiteka wazagomba yibonera igitambo Imana izibonera igitambo muri noteraniro wateranye Imana izibonera igitambo ku buzima bwawe iyo Imana waje gusenga igomba kwibonera igitambo duhereze Yesu wacu icyubahiro ndashaka kukuha ubuhanuzi ku ntambara ufite umazemo iminsi ibyo ubona byanze guhura n'iki n'iherezo ryabyo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yubwayo yizaniye iki yizaniye igitambo ku buzima bwawe uri muri noteraniro Imana iri bwishakira igitambo umurozi urimo urakuroga Imana iri hagurukira ubuzima bwawe iri bwishakira igitambo kuri uno murozi wowe gusa wicecekere wemerera Imana uyizere iyo waje gusenga ijuru ry'amahoro ribuze kwishakira iki ribuze kwishakira igitambo hari inama iri buterane wowe utabizi yarangiza ikaza n'ubutabazi bwawe ku buzima bwawe kubera iki igihe kigeze Imana yubwaye igira gute iri hagurukira iriya ntama Imana yarizi yuko iri bugire gute iri buboneke ndashaka kukubwira ngo intambara urimo uranyuramo n'ibihuhagazemo Imana izi kutari bupfe ahubwo Imana iziri bukuru ubutabazi izari bukuru igisubizo muri rino teraniro icyifuzo wazanye ikibazo wazanye intambara wazanye data zahuri bukuru ikibazo data zahuri bukuru igisubizo ubyumve neza uhereze Yesu wacu icyubahiro n'amashyu yakome mu izina rya Yesu la simetande la semera coste sera lera sarobera time de samera cote jimera siro gari denomera a me pense de fase ro gari denomerie tu sei nka bazamura haleluya Imana isenye ibicaniro by'abarozi bikorera ku uyu musozi Imana twasenze isenye ibicaniro by'abarozi bikorera kuri uyu musozi byaba ari ibicaniro bya Nyabingi yaba ari ibitega yaba ari amahembe Imana ya Isiraheli isenye ibicaniro biri gukorera kuki kuri uno musozi uzamure haleluya cyane ubizo kiwe cyari cyari gute cyari cyamanutse marayika Gabriel ngo yari yamaze kuzana igisubizo cyande cya Daniel ngo ariko igihe kigera ku minsi 21 ihwanye n'ibyumweru bitatu ngo Daniel baragize bate barafashe ibye barabifunze akamasenga ntibimanuke agasenga bikanga agahamagara bikanga ngo ariko byuzu uyu minsi wa 21 ngo marayika ntambara uwo bita Mikayeli ngahagarara mu kirere agira gute ngo arabamba ngingabo z'abamedi n'abaperesi zigira gute ziratsinda
ishinwa imana ihagarare mu kirere ihagarukije ingabo zikomeye abafashe ibyawe bakarwanya umuhamagaro abahagaze mu buzima bwawe bakabubangamira imana yo mu ijuru igire gute yohereze malayika Mikayeli ushinzwe kubohora ibyawe muri rino teraniro imana ibohora ibyawe imana igufungurira imiryango imbaraga z'abadayimoni zikorwe n'isoni imana igufungurira imiryango imbaraga z'umwijima zikorwe n'isoni imana igufungurira imiryango inama ziri guterana zitatane imana isungura imiryango y'ubuzima bwawe uri muri rino teraniro ikibazo wari ufite kikurweho aya marira wararagurira y'umugabo wawe imana ijyana imbaraga zayo igere kuri uno mutima igira ikintu igira gute iribuze gukora turi muri rino teraniro turimo dusenga hagira uwiteka imana ikintu agira gute akora ku buzima bwawe uzamurire haleluya Seber fola sero barishela irome meto sikebe fala sile loba pela sobera tike merigerie rime ostile sarofari gande la siromena naome sakila denoro ferigari denashi ashile desa ferigari denomerie harabantu badepoje hano bagiye guhamagarwa kujya mu kazi tuzamurira imana yacu icyubahiro mu izina rya Yesu harabantu bagiye kugira gute guhamagarwa kujya mu kazi hari iminyuru igomba gucika muri rino teraniro hari malayika w'imana uri muri amanura ibisubizo kugira ngo abantu bagire gute bakira ibisubizo byabo visa te soverale imana ikije kanseri muri rino teraniro hari abantu bafite indwara batezwe n'abadayimoni ariko mwakire kubohoka mu izina rya Yesu Kristo dupepere Yesu wacu tumuhereza icyubahiro ntacyo bitwaye kuzamura haleluya Fame cola serina mesherevera zimero care de saroveri gari de nome ni metto si che la fe asilo la ne mostile fo e pi fo se mali de tro tongere tu era se sua cicciuva hiro samura hare ruo fitte mareti Irongwe na numunane cumi na rimwe Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo ku bwanjye nzabyikorera ntacyatuma izina ryanjye ritukwa kandi icyubahiro cyanjye sinzagihundi duhereze Yesu wacu icyubahiro kubwe uwiteka azagira gute azabyikorera ntanga azemera ko izina rye ritukwa haleluya ngo edase fomera ijambo ravuze ngo kubwe azagira gute azabyikorera ngo ntiyakemera ko izina rye ritukwa cyangwa ngo rikorwe n'iki n'isoni ngo kandi icyubahiro cy'imana ntanga izigera igira ite igihereza undi wa muntu usabwe kwizera imana no kubana n'imana no kubamuye byo kugira gute byo gusenga kubera yuko imana urimo urasenga iravuze mu ijambo ryayo ngo kubwaye izagira gute izabyikorera ntacyatuma izina ryayo ritukwa cyangwa ngo rikorwe n'isoni iyo usomye kino gitabo usanga aya magambo Yesaya yayavuze ari mu gihe gikomeye yari ari muri situasiyo itamworoheye yari ari kunyura mu bikomeye ari kunyura mu bigoye ariko arangije ahagarara mu mwuka ahagarara mu muhamagaro ndetse ahagarara no mu mpano za gihanuzi arangije arahanura aravuga ngo kubwo uwiteka azagira gute azabyikorera ngo ntacyatuma izina rye rigera gute ritukwa ngo cyangwa ngo rikorwe n'isoni ushobora kuba urimo urabona ko byakomeye ukabona intambara si ikibazo cy'uko wanyura mu buzima bugoye warangiza ukabona ibyo ugiyemo ntibigenze neza ariko kwizera ukugumane mu mutima wawe kuko ijambo riravuze ngo kubwo uwiteka azagira gute azabyikorera ntacyatuma izina ryiwe rigera gute ritukwa ngo kandi icyubahiro cy'uwiteka ntazagira gute ntazigera gihundi muri rino teraniro abarozi baroge cyangwa babireke isi y'umwijima ikore cyangwa ibireke bacuragura iwawe ntibacuragure ariko uwiteka azagira gute azabyikorera ntacyatuma izina ryiwe rigira rite ritukwa kandi icyubahiro cyiwe ntazagira gute ntazagihundi uri muri rino teraniro wizera imana waje gusenga wizera imana wakurikiye iri hejuru y'abami n'abatware umuririmbyi we yagiye mu mwuka araririmba aravuga ngo yitegereza mu nda y'ingumba ikabona mishanga rikomeye imana ikurebera mu bushomeri ikabona uzabe w'ejo hazaza imana ikurebera mu buzima uhagaze ikavuga ngo uyu nguyu namuhaye umugisha namuvuze ataragira gute ataraba urusoro imana yitegereza dawidi ngo yari ari mu ishyamba yari isuzugurwa imurebye mu kwa yesayi imubona nk'umugabo ukomeye yari yaramaze gutoranywa n'imana
wamenyekana ariko Imana yamaze kugutoranya zamure haleluya Ela safera logare jene marite hari message ya wa mukobwa wicaha yari manutse ariko tugirire Yesu wacu guki twongera duse nk'abapepera umwami wacu ariko mw'abantu mwe muri noteraniro ndashaka kuvugana nawe ngo nkubwire ngo amaboko yari ari mara kurwanya Imana igiye kuyavunagura amaboko yari ari mara kurwanya Imana igiye kuyavunagura abarozi bari baguhagurukira Imana igiye kubicaza batuze ubundi kimenyetso cy'umunyembaraga cyangwa se cy'umuntu ufitwe umugambi n'Imana mu gihe cyo gucika intege ntangajya acika intege ahubwo imbaraga zamucaga intege ubwazo ziracogora yarangiza agakomeza urugendo hari ubuzima bwawe abadayimoni bari baracogoje ariko Imana iguhaye imbaraga zo gukomeza urugendo hari ibibazo warumazemo iminsi mu buryo bw'umwuka uri no mu buryo bw'umubiri wagerageza ukabona biranze ariko Imana izanye ubutabazi ku buzima bwawe kugira ngo bya bibazo bimenye yuko ari Imana yakoze ndimo ndabwira abantu muri no minsi niyo byageze mu gihe gikomeye mu gihe kigoye ntanga Imana ivugana n'umuntu wajyuze mu bikomeye hari urupfu rugiye kukwica Imana ivugana n'icyo kibazo uhagazemo Imana ivugana n'ikibazo uhagazemo muri noteraniro Imana ivugana n'uriya musozi utuyeho umusozi wa guseberaho umusozi wa kwandagara umusozi wa gukorwa n'isoni abari w'Imana yinjiraho igenda ivugane nawo uwo musozi ukuri kose Imana iganira n'uwo musozi nibo byumva uzamure haleluya Shepera sero feratero barikaze nimera ala silo metote sa figeri deno jimera silo kare de sa meraira tudie kosia de logari gari deno me twongera duhereze Yesu wacu icyubahiro kosi w'Imana Imana yambwiye ngo igiye kugutabara kandi ijuru ry'amahoro rirakuzamuye zi eto se pofela eza lokare hari amavuta ugiye gusukwaho kuko ijuru riragutoranije ni ku mwuka w'Imana avuze ezita befo elasero rike da ove enastiketa hari imbaraga zazitiye ifaranga wakira amafaranga avuye mu hanze y'igihugu ni ku mwuka w'Imana ambwiye asole fascine mari de tro hari abantu bashakaga kugutega kugira ngo we gukomeza ariko mbonye Imana igwa gukomeza haguruka tugiye gusosa Seti befo le sala lo bena costessa rire lo masike la zaro beshemeri deno deno tita esta fera eroganiza koleda duhera se Yesu wacu cyubahiro turi muri noteraniro dupepera umwami wacu Yesu Kristo kera yukagira neza ala simera kote de seferi gare deno merie mwoka w'Imana yambye ngo nkubwire ngo ijuru ry'amahoro rirakuvuga kandi Imana yambye ngo nkubwire ngo Imana ikurinze gufata inzira ukajya gushyingura uwo mwuka mu Imana ukuyeho kandi ikimenyetso uzakibona ari kuri ya muntu naho azajya ijuru ry'amahoro riramurengeye kandi nagira ngo nkubwire ngo hari akagambane kari karakubaho ariko Imana yo mu ijuru igakuyeho kandi wakire gusinya ati seva ugiye gusinya isinya ugiye gusinya nihindura ubuzima bwawe igahindura amateka yawe ndetse n'abari bakuzi uburyo bari bakuzi bikagira gute bigahinduka niba wizehereze Yesu wacu icyubahiro kubera yuko ari ikintu Imana yo mu ijuru ikoze ndagira ngo nkubwire wowe wasutse amarasita bisote vera wowe ureba inyuma Imana ikuyeho umwuka w'ibisazi ni ku mwuka w'Imana avuganye nanjye kandi bari bagiye kugutamba ariko Uwiteka nyiringa bagize gute aragutabaye tuzamure haleluya mu nzu y'Imana pera sira metote si verale pera sara bera toreze ko simera de no simetite deza lila costita sema bile forse bae de trime cole jime toro se figelia sero bera time costanse drome harabantu barimo barumva imbaraga z'umwishima muri roteraniro bakumva barimo bararwanywa batangiye kwama barirwa imitwe tugiye gusambura ubwami bwa satani muri noteraniro tugiye kuzamura ruya shatu twizeye ubwami bwa abadayimoni burekure imbaraga z'umwishima zive muri roteraniro abantu babohoke abantu babe furi imbaraga mbizi barekure rimwe kabiri gatatu Bimera safera de Shilabanasa.
kose reka saba umudiakoni hano atuzanira igiseke numvise umwuka w'Imana nyemeza yuko tugomba barangije baratanga reka bahabwe umugisha twirukanye inyatsi twirukanye indyanyi twirukanye karande karande zo kudatunga karande zo kudashaka karande zo kudatera imbere karande zo kutaguka izo karande turazimfumye mu izina rya Yesu abasore bakoze nibahabwe umugisha mu izina rya Yesu ababyeyi bakoze nibahabwe umugisha shinganishije ibyabo shinganishije ingo zabo shinganishije imibereho yabo ndatangaza itangazo ryo guhirwa no gutabarwa bakagubwa neza bakagirirwa neza n'Imana guhera uno munsi nyagora ku ngoma bagurutse batanga ntibakigere bakena bagira umugisha mu byo bakora mu byo byose nyagora ku ngoma bazerekeza amaboko nibahabwe umugisha kubera y'ukuri Uwiteka urakoze data wa twese urakoze data buja mbisabye nizeye mu izina rya data wa twese ni ry'umwana ni ry'umwuka wera amen dukomera abantu mashya mwabantu mwe abantu batanze n'ukuri ijuru ry'amahoro ribahaye umugisha kandi Imana irabarengeye njyanye nta njyanye izabizamo nta nyatsi hari icyo Uwiteka Imana ageze ate akoze ijambo riravuga ngo tuza tubiba tukabitsaho inyenzi n'ingesi bitagira gute bitagera nza hunda kubwira abantu gufasha umuryango wawe ni inshingano ikintu kitari inshingano zawe nicyo kenshi kiza kikunda kugira gute kuguhesha umugisha rero Imana yo mu ijuru ibaha umugisha nabakunze Yesu abagirire neza mwakire neza ijambo ry'Imana